Gatanazi, sindi akabati. Uyu munsi ibintu byose ingegera zabahishe zibi n'ahangaha, amabanga yose bababe. Harya ngo bisaba diaspora, harya ngo bisaba diaspora sha, ku kazina bagakuye kari mirimbi. Oh, ngo bisaba diaspora, mbese ngo banashatse akazina k'akazungu tu baranakikoma. Ntacyo. Uyu munsi amabanga yose, ibintu byose batababwiye byo muri Amerika, ibugegera bwose bakora, amangambure yose bagenda bagakora, Mana yanjye, Mana yanjye, murabizi ingegera nkuru yo naje nashunshumutse ibintu byose ndavuga. Imana yampaye umunwa ngo nkuvugishe, ntabwo Imana yawumpaye ngo njye nkuhingisha. Imana yampaye umunwa ngo mvuge. Umuntu udavuga bikamubabaza agende ku gasozi ajye guhenereza, wenda akababaro karashira. Ibintu byanyu byose ngiye kubivuga, duhereye kanegereye, duhereye kuri iyi video muri kureba hano, duhereye kuri iyi video muri kureba hano. Uyu muntu buretse sha, uyu muntu ngari muri Amerika, ngo yarageze ngo mu gihugu cy'abazungu. Kanambara agasapo neza ngo henyoko wa muntu. Simuvuga izina, ariko uriyumva, urimenya, uramenya ko ariwe ndi kuvuga. Murebe umwanda uri hanze, murebe mbese wagira ngo aho induba bahimuriye mu rugo rwe imbere y'inzu. Murebe uyu mwanda, mundebere uyu mwanda. Uyu muntu ari muri Amerika cyangwa ari mu cyaro iriya hepfo mu Giserere? Ye, mundebere uyu mwanda. Uyu niwe tugiye guheraho. Niko kantu ka mbere ngomba guhera. Mundebere, mundebere. Sinkuvuze izina, sinkuvuze aho utuye, ariko kakubwire uyu mwanda, uyu mwanda, uyu nguyu, uyu mwanda. Umuntu akifata neza neza akimura poubelle muri imbere y'ahantu binjirira. Hari aha ni ku muryango, aha muri kureba ni ku muryango aho abantu binjirira, bakinjira ugakubitwa n'agahuyu, Mana yanjye, ukagira ngo harara ingurube. Kandi sha ari mu nzu nziza gute, ariko imbere ari umwanda. Ako tugasimbuke, ako tugasimbuke. Aha amabanga yanyu yose ngiye kuyatetemaza hano hanze rwose, ngiye kuyatetemura. Ikibazo ntangiye kubira ibyuya, ntangiye kubira sha. Twagiye. Hanyuma rero ibanga rya mbere ngiye kubanza gupfupfunyura, ibanga rya mbere ngiye, akantu ka mbere babahishe muri Amerika. Muri Amerika mwari muzi ko hari abantu bafite akazi ko kunnya bagahembwa? Jesus! Jesus! Muri Amerika mwari muzi ko ari umuntu uhembwa kubera kunnya? Ngiye kubereka amakuru, mbereka ibimenyetso byose. Niba uzi kuri kurya bushize isahani ku ruhande, kuko urabiruka mu kanya. Ugiye kubiruka, ndakurahiye.